Okay, ikaze ku murongo mugari. Iyi ni Habijid Nduba TV. Urimo kubasuhuza ni Habiyaremye Jean de Dieu. Ikaze rero, nkaba mbasuhuza cyane. Mbere yuko ntangira, nkaba ndimo gushimira abakoze subscribe, like, share na comment kugira ngo tujye twibanira mu biganiro bitandukanye. Uyu munsi nkaba nje mu nkuru itandukanye n'izindi zose twabonye. Inkuru ya Madamu Samake wakundanye n'umusore w'ibwami. Rero Madamu Samake, abantu benshi bajya bumva bavuga ko zishobora kuba ari zigira uburanga, zikaba zigira n'igikundiro, ku buryo ishobora kugera ahantu rwose bose bakayitangarira, bakabona ko ari umukobwa ufite ubwiza budasanzwe. Inkuru rero yacu itangira hari ibirori byabaye ibwami, noneho bagacuranga, bakizihirwa kakahava, rwose ibirori bikagenda neza. Haje kuza rero umushyitsi batazi yaturutse, aza acuranga, aririmba akajwi keza cyane. Uwo nta wundi rero, yari umukobwa Madamu Samake washakaga kujya kureba ese mu bantu ibirori byabo bigenda bite, mbese n'iki gishimishije kiba kiriyo. Yibazaga byinshi afite n'amatsiko, cyane cyane ko ubwo bwami bwari bwegereye ku nyanja, bwegereye ku mazi. Ubwo rero akenshi na kenshi iyo bacurangaga, banaririmba, bizihiwe, bari mu bitaramo, mu birori by'ibwami, za Madamu Samake zabaga zibyumva, zikibaza, bikazicanga. Umunsi umwe rero uwo mukobwa utagira uko asa afata umwanzuro, ajya ibwami. Ajyayo rwose habaye ibirori, kandi yari afite byinshi bimujyanyeyo yibazaga. Hari igihe abarobyi bari bararobye, barimo baroba, bari mu bwato kwa kundi baba baroba, aza kubona umusore mwiza cyane, kandi yumva bavuga ko ashobora kuba ari igikomangoma cy'ubwo bwami. Uburyo yari yubashywe amureba mu bwato, ari umusore mwiza cyane kuko usa n'aho afite n'icyubahiro kandi w'igikundiro nawe, bimutera amatsiko, aravuga ati: "Reka nzagende nkoreshe uko nshoboye nihinduranye," cyane cyane ko Madamu Samake zigira ubushobozi bwo kwihinduranya, nihinduranye ngende, hanyuma ndebe uwo musore, ndebe niba namuha n'urukundo tugakundana. Hanyuma rero iza gufata umwanzuro, iragenda yerekeza aho ibwami. Rero yamaze kugera ibwami, isanga ibirori birarimbanyije, baracuranga karahava, barabyina, abafite abakunzi barabyinana. Ariko muri icyo gihe umwami akaba yari afite umuhungu, w'umwami akaba yari afite umukobwa wabo bashaka kuzabashyingira, ariko ameze nk'aho atamukunda. Ibyo rero byatumye ajya gushaka ahantu yicarira aha wenyine, cyane cyane ko nta n'umuntu yari afite babyinana, kandi akaba atarashakaga no kubyinana n'uwo mwami n'uwo mukobwa barimo kumushyingira, kuko atabishakaga. Aragenda aba yicariye ahantu. Mu gihe akicaye rero, hari uwaje atangira kuririmba mu ijwi ryiza cyane, ryiza cyane, rinyuze ugutwi, ririmo rituje cyane, rikora ku mutima. Umuhungu aho yari ari arabyumva, ijwi yumva ni ryiza cyane, agira amatsiko, aza yirukanka ashakisha mu bantu agira ngo arebe uwo muntu uri kuririmba aho yaba ahagaze. Aza araranganya amaso, ashakisha, ashakisha. Bidatinze rero aza kubona umukobwa mwiza cyane wari uhagaze ku rubyiniro, arimo abaririmbira akaririmbo k'urukundo keza cyane, karimo amagambo meza avuga ati: "Naragukunze, naragukunze, nubwo ntakuzi nawe ukaba utanzi, ariko ndagukunda." Akomeza agira ati mu ndirimbo ati: "Mfite umuntu naje nshakisha, naturutse kure, iyo kure cyane," ati: "Nza nshakisha uw'umutima wanjye. wanyeretse, uw'amaso yanjye yabonyeho rimwe, uw'indoro yanjye yarebyeho rimwe, uw'inseko yanjye yasekeyeho rimwe. Ariko mu kuririmba iyo ndirimbo, kubera ko ubwo bari bari mu bwato yahuje n'umuntu amaso, uwo musore, ariko abona ameze nk'umuntu wagira ngo ntaboneka neza, mbese nk'igicucucu. Yibuka ko yabonye umuntu umeze nk'aho uri guseka w'umukobwa mwiza cyane, akamutangarira, ariko agasa nabi bimunyuze mu maso, akavuga ati niroteraga. Ariko yaje kumwitegereza neza, arazenguruka ko yari yamuhereye yaturutse inyuma, aragenda ajya guca imbere, arebye koko yikanga abona cya gicucucu cya wa muntu yari yarabonye, akabona ni umukobwa mwiza cyane, akumva aramukunze. Ubundi yari yarabigize ibanga, kuko n'aho yari ari ntabwo yaryaga, ntiyanywaga, nawe yari amaze iminsi yaratwawe n'urukundo, yibereye mu munyenga, ararota umukobwa udafatika, atabonye neza, atigeze afatisha, gusa yabonye ameze nk'uburira mu mazi. Gusa ntiyari yarabashije no kuvumbura nawe ko ari Madamu Samaki. Abo rero baje gukundana, baragumiza urukundo rwabo rwahise ruhera ubwo, baribwirana, yaragiye aramwegera ku rubyiniro, umwami aba afite ijambo, aramubyinisha, baraganira, barahuza rwose, ibintu bigenda neza. Biza rero kugeraho baba inshuti, urukundo rwabo rurakomera. Nyuma y'igihe rero kitari kinini bari mu rukundo, umusore aza kuvumbura ko umukobwa ari Madamu Samaki. Ariko kubera ko yari yaramukunze, arabimuhisha, aramwihorera, ntiyamwereka ko yamuvumbuye. Igihe kiragera rero barabana, bamaze kubana barabyarana, hanyuma umusore umukobwa abona atazabihisha, afata umwanzuro wo kumubwiza ukuri. Amubwije ukuri asanga umusore yari abizi, barishima baranezererwa, bagira umuryango mwiza, maze igihe kiza no kugera inkuru igera ku babyeyi, bayigeza ku babyeyi, cyane cyane ko umuryango wari umaze kuba umuryango ntawabisubiza inyuma, nuko ubwami nabo babura icyo bakora barabyakira, inkuru yabo irangira gutyo. Ubwo rero inkuru yabo yarangiye gutyo, umukobwa umusore amugize umugore, ndetse biza kurangira n'imiryango ibimenye ko wa mukobwa yabonye umukunzi, kandi n'ibwami bamenya ko umukobwa bashatse ari Madamu Samaki. Babura icyo bakora, bareba kubaca, kandi umwami yikundiraga umwana, arabyihorera avuga ati reka niturize. Ubwo kwa Madamu Samaki iwabo nabo babura icyo bakora, nabo baravuga ati ubundi dukora iki, tubihorere. Babihorera gutyo, barabyara, baratunga, baratunganirwa, bagira urugo rwiza, bagira n'umuryango mwiza, babyarana hungu n'akobwa, nuko ubuzima burakomeza, urukundo ruratsinda kandi ruraganza. Sinjye wahera rero, hahera iyo nkuru y'umukobwa uwo Madamu Samaki wakundanye n'umusore w'ibwami.